reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wowe dukurikirana udahema kutwereka ko ubanatwe umunsi ku munsi aho herereye hose wa buri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka dukomeze kwifuriza kugira ibihe byiza cyane nanone reka tubonereho kuguha ikaze muri inkuru ya none njuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru arimo aratugeraho muri kanukanya mu mujyi wa Kigali ku Muhima ku bitaro bya Muhima umurwayi akoze agashya dore ko twabyita ko ari nk'ishyano akoze bitewe n'uburyo byababaje benshi ndetse n'uburyo byakomeje kugenda abigarukwaho natwe rero turaje kugira ngo muri kanukanya tugezeho update z'aya makuru nk'uko twagusezeranije kutazagutengwa kuzajya tukugezaho update z'amakuru y'abavugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda ni inkuru yakomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye benshi bakaba bacitse ururondogoro hano ku Muhima kuri bino bitaro bya Muhima igikuba kikaba cyacitse haba mu bayobozi b'ibitaro abaganga ndetse n'abandi bari baje gushaka serivisi hano kuri bino bitaro bya Muhima aya makuru akaba yakomeje kugenda agaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bikaba byakomeje kugenda bigarukwaho n'abatari bakeya umugabo witwa Ndagijimana Robert yagiye kwivuriza ku bitaro bya Muhima biherereye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge batinze kumwakira cyangwa se batinze kumuvura ahita amenagura ibirahure by'imodoka ebyiri ibi rero bikaba byababaje benshi bagiye batandukanye baba bari baje gusaba serivisi hano muri bino bitaro ndetse baba baganga bakorana muri bino bitaro ndetse n'abayobozi ba bino bitaro bikaba byaje kuba byababaza dore ko uyu mugabo ngo yahise aba nk'umusazi aho ngo ibi yabikoreshejwe no kuba yatinze kwakirwa kugira ngo babe bamuvura ibi rero bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bigaruka waba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye natwe tukaba twari tuje kugira tukugezaho update z'aya makuru nkuko twagusezeranije kutazagutengwa kujya tukugezaho amakuru y'abavugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda muri wowe ushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi ukaba wibajije uti nyuma yuko uyu mugabo akora ibingibi haba haje kuba hakurikira iki ese yaba yatawe muri yombi cyangwa yaba yarikuwe akagenda rero byose ukaba uri buze kuba wabikurikirana muri iyi nkuru kaza gusobanukirwa neza uyu mugabo icyaba cyamuteye kuza kumena ibirahure by'imodoka nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho icyo tugusaba rero no kudutega amatwi kaza kugera ku musozo w'iyi nkuru ubundo kaza gusobanukirwa neza ibyaya makuru akomeje kugenda agarukwa hano ku Muhima mu mujyi wa Kigali muri kano karere ka Nyarugenge mbere yuko tugaruka kuri inkuru ku buryo burambuye niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka tukwisabira gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu ni ibintu byoroshye cyane reba munsi ya video yawe urabona hano ndetse subscribe cyangwa se sabone ubundi akandi ntune wagirwe gukanda kunzogera ari tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashare cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe gukora like ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cyako kuko onacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubine kugira tubone uburyo dukozora atujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushishozi amakuru yizewe cyane nk'uko twagusezeranije kuzajya tukugezaho amakuru gatanu kuri gatanu niyo mpamvu utazigera tugutengwa akaba ariyo mpamvu rero twari tuje kugira tukugezaho update z'iyi nkuru y'ishyano ryaje kubera hano Muhima muri kano karere ka Nyarugenge hano muri uyu murenge wa Muhima kuri bino bitaro bya Muhima ni ibintu rero byakomeje kugenda bigarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bikaba byateye abantu benshi urujijo natwe rero turagusaba kututega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa imvo n'imvano y'ibyo uyu mugabo yaje kuba yakora nkwayikaze nk'uko
nkuko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ni inkuru yakomeje kugenda ivugwaho n'abatari bake benshi bakaba bakomeje kugenda bivugaho amagambo menshi agiye atandukanye umugabo witwa Ndagijimana Robert yagiye kwivuriza mu bitaro bya Muhima biherereye hano mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge batinze kumwakira cyangwa se batinze kumuvura ahita amenagura ibirahure by'imodoka ebyiri zaraho ngaho ibi bikaba byateye abantu benshi urujijo uburyo uyu mugabo yaje gufatamo icyemezo cyo kuba yamenagura ibirahure by'imodoka zaraho ngaho bitewe nuko ngo batinze kumuha serivisi bikaba nanone byanenzwe na bamwe mu barwayi baraho ngaho nabandi bari baje gushaka izindi serivisi zigiye zitandukanye ibi byabaye ahagana saa sita z'amanywa yo kuri uyu wa kane tariki ya kabiri Gicurasi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane abaturage bavuze ko uyu mugabo yafashe umwanzuro wo kumena ibirahure by'imodoka nyuma yuko yari amaze umwanya munini abaganga bo ku bitaro bya Muhima batari bamwitaho Habiyaremye Emmanuel yagize ati yaje batinda kumwakira bya bindi byo ku bitaro bya Muhima nibwo yagize umujinya kubera uburyo yari arimo kuribwa ajya kumenagura ibirahuri by'imodoka z'ibitaro zaraho ngaho dore ko ibi ngibi rero byakomeje kugenda binengwa n'abatari bakeya umuyobozi w'ibitaro bya Muhima Dr. Mugisha Steven we yavuze ko uyu mugabo bahise bamushyikiriza sitasiyo ya polisi ya Muhima yakomeje agira ati ahagana saa sita n'iminota nk'icumi hari umurwayi waje kwivuriza hano uwitwa Ndagijimana Robert yaje kwivuza bisanzwe nk'abandi barwayi bakirwa ava gufotoza ibyangombwa bye mu gihe agitegereje ko bamwakira kuko twari twagize ibibazo mu ikoranabuhanga twifashisha tuvura abarwayi rero ngo yahamaze nk'iminota igera muri makumyabiri yakomeje avuga ko mu gihe uyu mugabo yari agitegereje ko yakirwa yagize umujinya ajya kumenagura ibirahuri by'imodoka zaraho ngaho muri parikingi ati ubwo abashinzwe kumwakira bari barimo kumusobanurira ko agomba kwihangana kugira ngo bamushyire mu ikoranabuhanga dukoresha nibwo rero yahise agira umujinya afata icyuma cyari aho imodoka zihagarara hari imodoka ebyiri hari uyu mushinga wa USAID yarizanye ibikoresho hano mu bitaro bya Muhima ndetse n'indi ambulance y'ibitaro bya Muhima zose akaba yahise azimenagura ibirahure yakomeje avuga ko bahise bagira amahirwe abacungagereza bari bazanye umugororwa akumuvuza bahita bamufatira aho ngaho bamushyikiriza inzego zishinzwe umutekano harimo polisi nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigaruka rero uyu mugabo ngo akaba yaje gukora ibi ngibi aho yarageze muri bino bitaro bya Muhima aje kuhivuriza nguko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano mu mujyi wa Kigali muri uyu murenge wa Muhima muri kano karere ka Nyarugenge na amakuru rero yakomeje kugenda ababazwa n'abatari bakeya bitewe n'ibyo uyu mugabo yaje kuba yahakorera hano muri bino bitaro bya Muhima niba ari ubwambere ubanye natwe reka twiserukana kuri subscribe cyangwa subscribe kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu reba munsi ya video yawe ubikore ubundi amakuru tujye tuyashyira notification ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashaya cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe uko like ujya hasi no muri comment usige igitekerezo cya kuko onacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishibe ndetse n'ibi nabyo ubine kugira turi mu buryo dukosora tujye tubwizaho amakuru acukumburanwe ubushishoza amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru uyizewe cyane wakoze kubona twe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka